Yarushye uwa kavuna. Uyu mugani abanyarwanda baca bagira bati yarushye uwa kavuna, bawuca iyo babonye umuntu wagokeye ubusa agahibibikana ibintu runaka ariko aruhira abandi, nibwo bagira bati runaka yarushye cyangwa se yarushye uwa kavuna. Uwo baba bavuga rero ni umuruho. Byakomotse kuri Kavuna ka Mushimiye, bavuga ko ngo yari umutwa wo ku Kivumu cya Mpushi, iyi Nyarenga aho ni muri Gitarama ahasaga mu mwaka w'igihumbi 500. Ubwo abanyiginya bavuye mu mubari wa Kabeja bimukiye Gasabo bwa Bwanacyambwe bahita i Rwanda. Icyo gihe ubutegetsi bwabo ntibwari bwamenyerewe cyane cyangwa ngo bukomere kugeza ku ngoma ya Gihanga Ngoma Ijana. Yimukiye Gasabo rero atura i Buhanga mu Bumbogo, niho yatangiye nyine gukomera. Uwamurushije gukomera cyane ni Ndahiro Cyamatare, we yimutse aho ngaho ajya mu Bumbogo, ava mu Bumbogo atura Ikingogo. Amaze kuhatura abaho baramukunda cyane ngo kuko yagiraga ubuntu busesuye. Hari abatwa benshi rero baramuyoboka, abanyakingogo baramurabukira, nuko bakunda intama ze bakazibaha bakazirya. Bamaze kumwishimira ubwo buntu bwa Ndahiro babugirira impamba, bambukanya Barongo bajya kumuratira bene wabo bari batuye mu Nduga, bari batuye ku Kivumu cya Mpushi na Nyerenga, aho ni muri Nyamabuye. Bababwira ko Ndahiro ari umuntu mwiza cyane, bati muzaze tumubashyire namwe abamenye. Abatwa b'Induga banga kujya mu Kingogo, bati abanyakingogo bagira urugomo. Ariko havamo umutwe umwe witwaga Nshimiye, nawe yari ari kumwe n'umuhungu we witwaga Kavuna. Baraboneza baragenda, bageze Kingogo babwira Cyamatare bati dore uyu mutwa mwene wacu n'uyu muhungu we witwa Kavuna turabagushohojeho, turabakuzaniye, nibo bemeye kukuyoboka. Ndahiro arishima cyane kuko habonye abantu baturutse mu Nduga bamugana. Arabahaka, abahaka ubwo akajya abaha intama. Bitinze abagabira inka bombi, Mushimiye n'umuhungu we Kavuna. Bamaze kugabana bayobora inka zabo bazijyana ku Kivumu cya Mpushi. Abanyakivumu cya Mpushi bamaze kubabona, babonye izo nka za Mushimiye n'umuhungu we, bariyemira cyane, bishimira Ndahiro, baratangara. Inkuru yogera Ikivumu cyose, isakara Induga, yewe isingira no mu Bwanamukari, bati Ndahiro mu Kingogo ahaka neza. Inkuru imaze kogera igera no mu Rukoma, hakabaho umugabo witwaga Ampyisi wasagisengo Igihinga na Ruzege, ayisamira hejuru. Arahaguruka ajya guhakwa kwa Ndahiro. Agezeyo ati nje kugukeza no kuguhakwaho, kandi n'akarere kose ko ntuyemo k'Induga bazakuyoboka kuko baragukunze, bishimira ibikorwa byawe. Ndahiro aranezerwa cyane kuko habonye abandi bantu baturutse mu Nduga bamwizeyeho ubuhake. Mushimiye, Kavuna na Mpyisi nuko baramuyoboka. Aherako agabira Mpyisi inka y'imbyeyi, aramubwira ati iyi nka nguhaye herako uyijyana iwanyu. Undi ati ndagushimiye cyane, ariko mfite inkoni y'ikibando, nk'abantu tuza guhura nshoreye inka n'ikibando baragira iki? Ndahiro amuha inkoni y'akanyafu. Niho rero haturutse inkomoko yo gucyura inka n'akanyafu mu Kinyarwanda. Mpyisi ashorera inka ye, ayigejeje Igihinga. Abanyanduga barahurura baza kureba ingabane ya Mpyisi. Inkuru y'uko Ndahiro ahaka neza irushaho kwamamara. Ubwo Cyabakanga cya Butare Inyamweru, aho nyine ni mu Bumbogo, arabyumva. Yari afite rero urugo rw'Ikingogo aho hatuye mu rugo rwe rwa Runda na Gihara. Aherako ahambira impamba ajya Ikingogo. Agezeyo abwira Ndahiro ko aje kumukeza. Undi yishimira ko abantu b'Induga bakomeje kumuyoboka. Aherako amuha inka z'imbyeyi ebyiri. Azigejeje Irunda, inkuru noneho ibikimena mutwe. Abatwa b'Induga barahurura bajya kujya inama, bajya Ikingogo ngo bajye gukeza Ndahiro Cyamatare. Nuko muri icyo gihe rero Abahutu n'Abatutsi bihutira gusanga uwo munyabuntu, bajya kumuhakwaho. Bamaze kuhagwira ibintu byaho byinshi birononekara. Abanyakingogo bararakara, batezuka kuri Ndahiro. Asigarana n'Abanyanduga baje kumuhakwaho bonyine kubera ko ibintu byari byamaze kwamamara. Haciyeho iminsi Ndahiro agira ubwoba ko Abanyakingogo bamaze kuganda, bakaba batakimuha amakoro no kumuhakwaho. Niko kwigira inama rero yo gucikisha umuhungu we ari kuzamusimbura ku ngoma, ari we Ndori. Amwohereza i Karagwe k'Abahinda, aho ni muri Tanzania. Amwohereza kurererwa kwa nyirasenge witwaga Nyabunyana, umugore wa Ndagara ya Ruhinda. Agezeyo ariranwa na babyara be. Abanyakingogo bumvise ko Ndahiro yacikishije umuhungu we, baza kumubaza aho yagiye. Bati waje no ugatura ntidugutera umuganda kubera imico myiza yawe ufite, none kuki abana bawe bamaze kugenda? Kuki twaguhaye intama ukazihera abatwa? Kuki utigeze na rimwe utureba n'irihumye? Ndahiro ati umwana wanjye ntiyacitse,
ahubwo yarazindutse. Abanyakingogo bati ubwo bwenge rero duhenda twarabumenye. Bahera ko baramutera bararwana, abanyakingogo baramunesha yewe baranamwica, nuko bamutsinda irubi rw'inyundo. Amaze guca bacukura inyenga, nukuvuga imva bari bashaka kumurohamo. Twa arabarindagiza ati uyu mugabo wagiraga nabi mwemutaba, nabonye ikiguri cy'intozi, ahubwo mureke tukimutemo. Nyanduga rero guhamba mu nyenga byari umuziro, ahubwo bahambaga mu bihuru. Mu nyenga byari byo mu nkiga. Ndahiro rero bamunika mu giti, ahera ko arashira, ariko apfa amaze kugira abanyamabanga be benshi, nibo biru rero bariho no mu ngoma zakurikiye. Mu Nduga hari impande ya Rusanga, icyotamakara kibuhanga, Karangana ko mu nkona ya Mashoza, Mpyisi yari Rusagisengo cy'igihenga na Ruzege, mu Bumbogo hari icyabakanga cya Butare n'abatwa b'abanyabushingo bo kwa Bwojo bwa Mugabo. Hakaba rero umutwa w'Ikanyinya, we ngo yaramaze kwiyahura yumvise ko Ndahiro yapfuye. Hakaza Minyaruko asigarana na mwene Ndahiro witwaga Bamara, yabyaye nyine ku nshoreke y'umugore, naho n'umuhungu we witwaga Byinshi. Uyu rero yaje gukomokaho n'abanyabyinshi. Bari batuye rero ku Kimisagara cya Kigali, ako gace k'Ibwanacyambwe bakagiramo abahinza. Abaho barayoboka kuko ari bene Ndahiro, naho iyi Nduga yose iyobokwa na Mateke w'Umusinga. Nuko biba bityo, hanyuma bitinze mu Nduga hacana amapfa, haba icyorezo cy'inzara. Abanyanduga batangira kwinuba, bavuga ko Mateke ari we wateje amapfa mu gihugu. Ubwo uwo Mateke rero yari afite imfizi y'intama n'ikivumu cy'umutambagiro yaterekagaho inama, byari ibimenyetso by'ubuhinza bwe. Abanyanduga bamaze kuremba bagira umujinya mwinshi, baramutera baramwica. Intama ye barayica, intebe y'ubuhinza barayimena, ikivumu barakirimbura, bihurirana n'igicu cy'imvura, imvura iragwa. Abanyanduga babigira ihame ry'uko ari we wari warayiye cyangwa inkomoko ye. Ubwo bavugaga Ndori wari warahungiye babivugira ubuhoro bwa Nyundo muri Tambwe kwa Kibogo cya Ndahiro. Havamo umwe ati uwabimenyesha abagorogu b'ibyegera bya Ndahiro, undi ati iyi nkuru wayibwira Mpande ya Rusanga. Ubwo wa mutwa Kavuna yari aho ati sindushye ndashonje, ubwo ashaka kuvuga yuko nyine ashaka kujyayo. Bamuha impamba arahambira, ajya kubwira Mpande ya Rusanga, amutekerereza uko Mateke yapfuye, uko kivumu cye cyaguye, nuko intama ye yapfuye n'intebe ikameneka. Mpande arishima cyane ati iyi nkuru wayibwira Mpyisi ya Sagisengo igihinga na Ruzege. Kavuna ati sindushye ndashonje. Nuko Mpande amuha impamba arahambira n'igihinga, abwira Mpyisi kwa kundi. Mpyisi ati wabibwira Karangana ka nkona ka Mashoza. Kavuna ati sindushye ndashonje. Bamuha impamba arahambira, ashyira nzira no kwakangana ka nkona ka Mashoza, asohoza ubutumwa. Karangana nawe ati wabimenyesha Bwojo bwa Mabago. Kavuna ati sindushye ndashonje. Bamuha impamba ajya kwa Bwojo bwa Mabago. Uwo rero akaba yari umutwa w'Ikinyinya cya Kayanza, nawe amubwira nk'uko yabwiye abambere, amwohereza kwa Cyabakamba cya Butare inyamweru, nawe amwohereza kwa Minyaruko ya Nyamikenke ibusigi. Minyaruko ati iyi nkuru rero wayibwira Ndori ya Ndahiro ikaragwe k'abahinda. Kavuna kakaryankuna ati sindushye ndashonje. Kurya inkuna rero ni ukurigata imvuvu z'urwangwa rw'isari zimumiye ku munwa kubera inzara ndetse n'inyota. Nuko kwa Minyaruko bamuha impamba, Kavuna arahambira agikaragwe k'abahinda. Agezeyo abwira Nyabunyana ko Ndori u Rwanda rumwifuza kuko hari inkomoko ya Ndahiro. Nyabunyana aranga ati umusaza wanjye uko bamugize ndakuzi, uragira ngo ariko bagira n'umwana wanjye. Nuko Kavuna yumva yuko Nyabunyana yimanye Ndori, hanyuma Ndori na Nyirasenge barihunza bajya mu gikari. Nyabunyana yamubwiraga iby'amabanga y'ibwami, nuko Kavuna aromboka ajya kubumviriza. Baramureba baramurabukwa. Nyabunyana abwira umuhungu we Ndori ati yatwumvise, none azatuvamo. Bacura imigambi rero yo kumusibira amayira. Bucya mu gitondo Ndori yambuka aza mu Rwanda, ariko agenda yitebye Kavuna. Yibagirwa iby'uko yavunitse, yibagirwa iby'uko yaraye amajoro kugira ngo abunduke. Ndori aratahuka aza mu Rwanda, agira amahirwe, imvura iragwa, inka zirabyara, yewe ngo n'inkoko ziraturaga. Kuva ubwo rero ab'i Rwanda basingiza Ndori, ndetse bakabona yuko ari we wari ukwiriye kuyobora u Rwanda. Ngaha aho ingoma Nyiginya yaje no gukomerera, iza kwaguka iba ubukombe. Kavuna rero yaje gusigara.
asigara mu mataba ya Karagwe ndetse aza kubana n'abanyatanzania b'uyu munsi. Ndori rero amaze kwima u Rwanda agororera abaryankuna bose bamwe bose bari barafatanyije na Kavuna ndetse n'ababiru bari imbere mu ngoma ya se, abagororera imisozi, abahinka, yewe ngo baba n'abatware. Muri ibyo byose rero rubanda rwibuka imvune ya Kavuna wagiye imisozi akagenda bamuha impamba kugira ngo abundure Ndori. Ibi rero barabibona nuko babiciraho umugani abanyarwanda bariho bavuga n'uyu munsi turiho dusoma ugira uti kuruha wa Kavuna. Kavuna yararushye araruha abundura umwami ariko ntiyaza kugororerwa nkuko n'abandi babigenjerejwe. Ngaha rero ahaturutse umugani twariho dusoma uyu munsi twavuze ku mugani ugira uti kuruha wa Kavuna. Kuruha wa Kavuna n'uguhibibikanira ibintu runaka cyangwa se ukaruha ariko ntuzagere ku ntsinzi hagahembwa abandi batavunitse. Ngiyi imvano, ngiyi inkomoko y'umugani twariho dusoma. Ibirari by'insigamigani byo nakagaruka, tuzagaruka ubutaha dusoma indi migani. Niba uri mushya ukande kuri subscribe kugira ngo tuzagushakire undi mugani wifuza. Niba kandi dusanganwe wandike muri comment tugushakire umugani. Tubibutse ko imigani tubasomera tuyikura mu gitabo cyiswe Ibirari by'insigamigani. Ni igitabo cya Minisiteri y'Uburezi, igitabo cyanditswe asaga mu mwaka w'1980. Mugira amahoro y'Imana y'u Rwanda, tuzasubire ubutaha. Sogokuru n'umuco w'ubwibone umekoroherana abo tutameze kimwe, umekoroherana abo tutavuga rumwe. Ninda wa muco mubi uhora uvuga ngo mera nkanjye cyangwa urimbuke, mera nkanjye cyangwa urimbuke. Ndindobugamba nyine uburyarya, ndindobucakara